mwese mwese mukomeje gukurikira riyo TV ni umwanya w'amakuru mu kinyarwanda n'amakuru tugiye kubagezaho dukerewe turabiseguraho ko tugiye gutangira aya makuru dukerewe mbere y'amakuru ku buryo burambuye ngo ngingo z'ingenzi turi bwibandeho mu gihe mu rwanda hizihijwe munsi ngarukamwaka wahariwe kuzirikana abasora hari bamwe mu bacuruzi baciriritse bavuga ko imisoro bakwa ihanitse bagereranyije n'ibyo binjiza ni abaturage batuye mu duce dutandukanye two mu ntara y'uburengerazuba dusanzwe twiramo igihingwa cy'ibirayi baravuga ko bafite impungenge zo kwibasirwa n'inzara idasanzwe itewe n'umusaruro muke w'ibirayi ugaragaye ku buryo ngo bugaragara muri kano gace mu karere ka ruhango abaturiye umurongo w'amashanyarazi ruhango kinazi bangirijwe imyaka wo guhashyingwaga amapoto y'amashanyarazi barindwira ko batahawe ingurane nyamara bababariwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu hanze y'u rwanda sekiriteri wa leta muri amerika john keye yatangira uruzinduko muri afurika kuri ubu mbere yaganira perezida wa hulukennyi ata n'abaminisitiri w'ububanyi n'amahanga w'ibihugu bitandatu ku bibazo bya sudani y'epfo naho irahe mu buhorandi kuri ubu mbere hatangira urubanza rwa ahomed alfaki alamahidi umwe mu wo gusenya ingoro y'amateka ya tombo tombogutumurimari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri ahomed alfaki yemereye abacamanza ko yagize uruhare mu gusenya ingoro kandi abisabira imbabazi ikaze ku makuru ku buryo burambuye ni amakuru mugiye kugezwaho nange inosa muvunyi nkuko dusanzwe tubigenza mu makuru yacu twakira ibitekerezo byanyu muraza kutwandikira kuri nimero ya watsapu ni zeru karindwi umunani rimwe kane gatandatu kane gatatu umunani gatatu ibitekerezo byanyu turaza kugenda tubisoma muri aya makuru nkuko na rimaze kubabwira mu ngingo z'ingenzi kuri uyu wa mbere hiziijwe munsi ngarukamwaka wahariwe kuzirikana abasora guverinoma y'u rwanda yatangaje ko itazihanganira na gato buri muntu usora uzirengagiza nkana gusora kandi biri mu nshingano ze ibi ngo ni mu mugambi mugari wa leta wo kongera umubare w'abasora hagamijwe kuzamura amafaranga yinjira mu kiiga cya leta avuye mu misoro ibi byagarutsweho na minisitiri w'intebe bwana anastaze murekezi kuru wa mbere ubwo yiziizwaga umunsi ngaruka mwaka w'abasora wizijwe ku nshuro ya cumi na kane mugenzi wacu fisiton felixi abineza arcyoarimo kudutunganyiriza iyi turegarukaho mu kanya tugumye ariko ku nkuru zirebana no kwiziza umunsi wa w'abasora ku ruhande rwamwe mu bacuruzi bakora ibikorwa bya mu mujyi wa kigali baravuga ko babange miningano y'imisoro bakwa n'inzego zibishinzwe bo bavuga ko yanditse cyane oyiyanyija n'amafaranga binjiza ni inkuru ya placide nyinshuti tugezwe na debit consorer iradukunda abacuruzi babarizwa mu mujyi wa kigali bakomeje kwinubira ibiciro bihanitse by'imisoro bakwa n'inzego zibishinzwe ngo kuko basangaiyi misoro ihanitse cyane ngo bakaba babona ibibishobora kubashyira mu ihanitse yeah, bihejo cyane imisoo iakabije kabisa. hatubagize imisoro tumenye ko imbaga nyamisoro tuzi ko ibyo dukora uko byagenda uyu akorera ahazwi cyane nka kazi ni kazi mu mujyi wa kigali hacururizwa ibintu bitandukanye ndetse hakanakorerwa imirimo iciriritse abakorera muri kazi ni kazi abenshi bavuga ko imisoro ihanitse ugereranyije n'amafaranga binjiza iyo yongeranyije hano muri nyarugenge usanga turekarama cyane kuko nk'umusoro w'ukwezi nk'ubu badusubisha ibihumbi icumi wawenda wajya nk'ahandi ugasa wenda barasura bitanu urebye icumi cumi ni menshi ikibabaje kurushaho ngo ni uko biramutse bikomeje gutya ngo abacuruririza muri ako gace ngo nabo bafate umugambi wo kwerekeza mu bindi bihugu bivugwamo korohereza abacuruzi ngo kuko hari bagenzi babo bagiye ua imisoro iraremereye noneho kompartivema n'ibindi bihugu duturanye nka ha uganda hari icyo uganda yorohereza yoro abenegihugu nuvuga ngo ubucuruzi imisoro nta kibazo muri uganda mbona mu rwanda byananiye undi muntu wifitiye igishoro najya uganda amakuru nk'aye yakunze kuvuga ko hari abacuruzi bakorera muri aka gace by'umwihariko hazigwi nko muri karitiye komerisiyari bahungiye mu bindi bihugu birimo uganda zambiya tanzania ngo kubera imisoro ihanitse nkuko byemezwa n'uyu mucuruzi mu gisa nk'ubuhamya avuga ko ahagazeho e, benshi baragiye cyane benshi bari uganda bari zambia bari malawi bari south africa aya makuru ariko yamaganiwe kure n'ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe kwinjiza imisoro n'amahoro mu rwanda rwanda Revenue authority kuko ngo ibi ari ibinyoma cyane ku nta muntu wagiye gucururiza mu bindi bihugu ahunze imisoro kurundi rundi ariko hari abavuga ko abacuruzi baciriritse leta ikwiye kuborohereza kugira ngo nabo batere imbere n'ubwo bitoroshye ngo leta igabanye imisoro cyane kuko ariho leta ikura ubushobozi bwo kubaka ibikorwa remezo nk'amashuri ndetse n'imihanda hari n'abakora ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'indi mirimo ibyara inyungu bakomeje gushinjwa kunyereza imisoro ibintu raneleven authority itajya yihanganira aho abaturage bo mu duce dutandukanye tw'intara y'uburengerazuba dusanzwe tworeramo igihingwa cy'ibirayi baravuga ko bafite impungenge zo kwibasirwa n'inzara idasanzwe ngo ishobora guterwa n'umusaruro w'icyo gihingwa wabaye muke ku buryo bugaragara ni ikibazo ngo cyatewe ahanini n'imvura idasanzwe yaguye ari nyinshi mu bice bitandukanye by'intara y'uburengerazuba ikarengera imirima itarimo ikiy'ibirayi muri utu duce minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi mu rwanda yo ivuga ko yatangiye gushyira mu bikorwa ingamba zigamije guhangana n'amazi y'imvura biciye mu kongera imirwanyasuri n'imiyoboro y'amazi y'imvura tito dusabere ma hafite inkuru irambuye mu turere twa nyabihunda rubavu two mu ntara y'iburengerazuba ubusanzwe ngo ni hamwe mu hava umusaruro w'ibirayi wo ku rwego rwo hejuru ku buryo utwo turere ari tumwe mu tugaburira ibindi bice by'igihugu n'umujyi wa kigali urimo ariko kuri ubu abahinzi b'ibirayi bo muri utu duce baravuga ko bahuye n'ikibazo cy’igabanuka rikabije ry'umusaruro w'iki gihingwa gifatwa nk'ikibanze muri utu duce uyu musaruro ni muke cyane kubera ko nyine nk'ubu hari ahantu hateragamo umufuka ukaba wenda wakuramo nka tundi cyangwa ibihumbi magana arindwi ariko ngubu hari ahantu ushobora kuba wateye nk'umufuka wakuyemo byinshi wakuramo nkiyero mirongo itanu gutyo rwose ibyatewe n'imvura nyinshi umusaruro uba mukeye ubwo turacyagerageza nk'abaturage ntabwo guhenda ahindura ubuzima tukareka uruhenda twakujya guhingamo ibindi bikagira umusaruro musaruro wenda tukareka ko twabaho byaduteye cyane turahingaga ubwo twamara guhinga ikirumbo kikaza imvura ikaza ikabitembara igabanuka ry'umusaruro w'ibirayi ngo ntiryagize ingaruka ku baturage bo mu duce bihingwamo gusa ahubwo ngo ryanagize ingaruka zikomeye ku bice hafi ya byose by'igihugu kugeza aho ngo kuruba igiciro cy'ibirayi ku kiro mu mujyi wa kigali kiri hagati y'amafaranga y'u rwanda magana atatu na magana ane ni igiciro abamaze igihe mu bucuruzi bw'ibirayi bavuga ko kitigeze kigeraho mu myaka irenga makumyabiri ishizejenoside irangiye nacuruje ibirayi risoko rikirimo ndikoreramo ndivamo njya kimisagara ndikoreramo burundu ndi yunga rukwihana aho iri rikinguye ingaruka mwana ntabwo nani nabona ibirayi bigera akabisi ubu niyo byaherega nko mu mpeshyi byaraburaga abantu bakajya i bugande bakajya konga bafite igishoro bakazana bakadufasha mu gihe byacu bitarere ariko sinabona ibirayi bigera kuri magana atatu na mirongo itanu minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ivuga ko yamaze gutangira gushyira mu bikorwa ingamba zigamije gukumira ingaruka z'imihindagurikire kirere nka kimwe mu bisubizo ku kibazo cy'umusaruro muke bikomoka ku bihinzi by'umwiariko igihingwa kibiraye izi ngamba ngo zishingira hanini kukongera kongera imirwanyasuri n'imiyoboro y'amazi nk'uko duherutse kubitangarizwa na tony nsanganira umunyamabanga wa leta muri minagiri tukaba dukoresha iki gihe cy'izuba kugira ngo hagira ibikorwa byinshi bikorwa ari ugukora amatarasi indi ari ugukora n'indi miyoboro ishobora gufata amazi bigatuma imirimo itangirika ibyo nabyo byose ku gihe kirekire ni ibintu tugenda dushyiramo imbaraga kugira ngo igihe bizanye ibyo ngibyo byaje bitazajya bihungabanya umusaruro ikibazo cy'imvura idasanzwe yaguye mu bice by'intara y'uburengerazuba n'amajyaruguru ikagira uruhare mu igabanuka ry'umusaruro by'umwihariko ku gihingwa cy'ibirayi yiyongera ku mikoree y'amakusanyirizo y'ibirayi atungwa agatoki n'abacuruzi b'ibirayi ndetse n'ababihinga ibi byose bikomatanwa n'imbuto y'ibirayi yakunze kunengwa n'abahinzi bavuga ko itari meze neza uru ruhurirane rw'ibibazo bigaragazwa n'abahinzi b'ibirayi mu turere twa nyabihu na rubavu byatumye igiciro cy'ibirayi kuri ubu utu duce cyari kubye inchuro zirenze ebyiri ibintu ngo bitigeze bibaho by'umweruko mu karere ka nyaruguru na rubavu ni royo tv mukomeje gukurikira turacyari umwanya w'amakuru mu kinyarwanda amakuru arambuye n'amakuru mushobora gukurikirayo unyuze kuri wayo eshatu wa akadomo wa royo tv akadomo rwamukareba handitse ijambo live stream reka n'ubundi tugume uburengerazuba bw'u rwanda abaturage b'umurenge wa Busogo mu karere ka nyabihu barasaba ubuyobozi ko bwaba akorera umuhanda uva musanze kuri kaburimbo ugana ahitwa byangaba abaturage babwiye royo fm na royo tv ko iyangirika ry'uyu muhanda ryagize ingaruka ku bukungu bwabo kuko batakibasha guhahirana n'utundi duce ugeze ubwoko ari akanyabihugu bivuga ko bigoye gukora uyu muhanda kuko uherereye mu gace kagizwe n'amabuye yo mu bwoko bw'amakoro ni inkuru nkuru yateguwe na uwiringiyimana pasiyanse ukiva kuri kaburimbo werekeza mu bice byo mu byangabo ni mu murenge wa busogo mu karere ka nyabihu ikinyabiziga icyo ari cyo cyose waba urimo bizagusaba kwigengesera no kongera ubwirinzi bitewe n'umuhanda wuzuyemo amabuye ndetse n'ivumbira ikabije abaturage batuye muri aka gace umubare munini wabo batunzwe n'umusaruro ukomoka ku buhinzi aho bawifashisha mu guhahirana n'abandi bo mutundi duce gusanga uyu muhanda babera inzitizi mu buhahirane nk'uko ababigarukaho ikibazo hari igihe imodoka zanga kuza gupakira inaha ibirayi kubera ko imihanda zapfuye ubu ino nawe wakuvuga ngo ariga moto cyangwa ngo arangaje gukora perime imbe ngo agure moto kukayiguze yakayishyira muri uyu muhanda imoto gusaza ni umwaka umwe moto ukayijugunya ndakubere umuhanda mu bindi wabona aho ukora niba wakora kereka gufata iseta ku muhanda munini wa kaburimbo naho uyu muhanda wacu na urakutugoye cyane ntacyo ubu watumarira rwose kure byerekeranye n'imibereho ni mubi cyane ubuyobozi bw'akarere ka nyabihu buvuga ko iki kibazo ndetse n'ingaruka kigira ku baturage babizi gusanga igisubizo bagitegereje mu bufatanye bazagirana n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere rdb uyu ni uwanzwe n'uwetewe neziti ni umuyobozi w'akarere ka nyabihu iki ni ikibazo dusanzwe tuzi nk'akarere ni ikibazo cy'umuhanda kuko ubangamiye imibereho myiza n'iterambere ry'abaturage batuye aka gace kuko nyir'ankoko muza kubibona cyangwa se mwabibonye ni agace k'amakoro aho umuhanda mu by'ukuri ugoranye no gukora n'amaboko cyangwa se n'amasuka aya ngaya asanzwe rero igiteganyijwe n'uko uyu muhanda uri muri gahunda anone ku bufatanye bwa rdb n'izindi nzego ko gutunganya uyu muhanda ukagendwa e, ni ibintu tugenda dukorana n'inzego ni ugenda tuvugana n'iki ni kigo cy'igihugu cy'iterambere rero ntibaraduha igihe baz imirimo izatangiree mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka nyabihu butegereje gukora uyu muhanda ku bufatanye n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere rdb muri gahunda yacyo yo gusangiza abaturage gatanu ku by'umusaruro ukomoka ku rugendo ku rundi ruhande ariko gatanu ku ijana by'uyu musaruro w'uyu mwaka aba abaturage bamaze kuwuhabwa tukababwira ko gatanu ku ijana by'uyu mwaka aba abaturage bahawe washyizwe mu bikorwa byo kububakira ibyumba by'amashuri bisobanuye ko uyu muhanda uramutse wubatswe muri iyi gahunda wazubakwa umwaka utaha iyi ni royo tivi genetwilingiyimana pasiyanse byibutse ko muri aya makuru mushobora koherezamo ibitekerezo n'inyunganizi umutubwire n'iki mutekereza ku makuru turimo kuwoherere kubagezaho ariko kandi biranashoboka ko nawe mushobora kutwoherereza inkuru zivugwa aho mwiriwe n'iki kirimo kuhavugwa reka tuve mu burengerazuba bw'u rwanda tugaruke hano i kigali umujyi wa kigali uravuga ko gahunda yagira ubucuruzi igamije kuremera abadafite amikoro bakabasha gucururiza igikomeje n'ubwo isa n'igabanyije umuvuduko kuko ngo benshi bamaze gufashwa kuri ubu ngo iyi gahunda ikorerwa mu byiciro kandi abanitswe hafi ya bose bamaze kugerwaho n'ubufasha umujyi wa kigali uravuga uyu mugihe hari bamwe bakivuga ko banditswe bazahabwe ubufasha ariko ngo amaso yabo akaba yarereze mu kirere siyo shansi hakizubera arakomeza gahunda yagira ubucuruzi yashyizweho mujyi wa kigali igamije kuremera abatishoboye ariko mu mujyi wa kigali ikanyuzwa muri gahunda y'ubucuruzi nk'uko yiswi kuko byagaragaraga ko benshi muri uyu mujyi bashingira imibereho yabo ku bucuruzi kugeza ubu hari bamwe bakivuga ko amaso yaheze mu kirere kuri iyi gahunda aba bo mu murenge wa nyakabanda mu karere ka nyarugenge bibumbiye muri koperative yabagira kwijana ijana ngo amaso yaheze mu kirere kuva umwaka ushize kandi ngo bahora basinyishwa ntibifuje ko bagaragazwa ku mpamvu zabo bwite baduhamagariye gukora amakoperative n'amatsinda tujya ku murenge turabyitabira turasinya bakatubwira ko dusinyira amafaranga turataha turategereza twicara dutegereje amafaranga barongera baraduhamagara ngo ibipapuro tugiye gusinya ngo nanone ngo n'ibindi akarere kasohoye ngo bitume ayo mafaranga asohoka neza turabisinye barongera baraduhamagara mbese mu nce ntituzi inshuro twasinye kandi batubwira ko amafaranga yasohotse ari ukugira ngo dusinye bayaduhe ni ukuvuga ngo ni kuva nko mu kwezi kwa gatanu kwa bibiri na cumi na gatanu iki ngo ni ikibazo bahora bagaragaza nk'uko umuyobozi w'iyi koperative abivuga ngo bifuza ko babwirwa niba koko ku gahunda yagira ubucuruzi babwirwaga igihari naje kujya mu nama icyifuzo cyangenge mu nama y'umurenge mbaza egisitifu y'umurenge mu nama rusange yari yabaye ndamubaza niba ese ko mwadusinyishije ngo muraduha amafaranga tukaba twarayabuze bimeze gute arambwira ngo bazaduhamagara ngo ikibazo cyacu ngo bakigeho ntahategereje ntibigeze baduhamagara ndongera ndakibaza nanone bwa kabiri mu nama ejo bundi twari mu nama bashyizeho gahunda y'inama yabakwa gatatu muri uyu murenge wa nyakabanda y'inteko rusange ndakibaza banambwiye ngo bazampamagara banyaka nimero za telefoni nubu nta wigeze amuhamagara turifuza ko twebwe mwatuvugira mukatubariza n'ababishinzwe mukatubariza icyo twebwe twazeze ubuyobozi bw'umujyi wa kigali buvuga ko iyi gahunda yagira ubucuruzi ngo igihe hari uretse ko isa naho yagabanyije umuvudukoo kuko benshi bamaze kugirwaho n'ubufasha ubungi urakorerwa mu byiciru bitandukanye nk'uko ruzinda na jean claude umukozi ushinzwe iterambere ry'imibereho y'abaturage mu mujyi wa kigali yabyutangarije ku murongo wa telefone yenda <tipa> umuvuduko yatangiranye ntabwo ntabwo akomeza ko yatangiye hari abantu benshi cyane iw uri za gahunda ariko yako n'ubungu hari abantu kuzwamo hari n'izindi gahunda zikomeza zikorwa no 'uurere hari ibikorwa mu rwego rwa inama y'igihugu y'abagore bita senesi hari ibikorwa mu rwego rw'inama y'igihugu bafite ubumuga buri mwaka hari ibyiciro hari abantu bafashwa gukora udushinga kugira ngo bagafashe amafaranga bazadukora ruzinda na jean claude ahakana ko haba hari abantu banditswe umwaka ushize bakaba bataragerwaho n'ubufasha ngo keretse hari imiryango ntera yaba yarabanditse wenda ikaba igishakisha ubufasha naho ngo abanditswe umwaka ushize hafi ya bose barafashijwe nabanditse ku kwezi kwa gatanu mbere mwaka ushize nta muntu bigeze wandikwa uretse abongaho bagiye bashyirwa muri aya masoko ya mbere yitaga ya furi maketi kandi iki gihe abo abanditse bose ntabasigaye niba yenda hari nk'aba bariyambaje n'indi miryango mbera nk'iyo ngaya zazindi ikabandika ivuga ngo izabafasha gsaksusho aba baturage biganje mu murenge wa nyakabanda bavuga ko bahagaritse ibyo bakoraga mu bucuruzi umujyi wa kigali utemera ngo bategereje ubufasha bizezwaga ariko umujyi wa kigali uvuga ko binashoboka ko haba hari abantu bagamije guteka imitwe baba barashutse aba baturage bakabandika babeshya ubufasha nyamara bidakozwe n'ubuyobozi hari ingero nyinshi z'abagiye bafashwa ariko igisa isa n'ihuri zo kuraba ni ukuntu bavuga ko babwirwaga n'inzego z'ubuyobozi gutegereza nyamara rundi ruhande bakaba basa n'abategereje ubusa flugence kizwira ruyu tv flugence kizwira ndagushimiye kuri iyo nkurureka nk'uko nari nayo yababwiye mu gutangira amakuru. makuru ku munsi ngarukamwaka wo kwizihiza umunsi w'abasora guverinoma y'u rwanda yatangaje ko itazihanganira na gato buri muntu usora uzirengagiza nkana gusora kandi biri mu nshingano ze ibi ngo ni umugambi mugari wa leta wo kongera umubare w'abasora hagamijwe kuzamura amafaranga yinjira mu kiga cya leta avuye mu misoro ibi byagarutsweho na minisitiri w'intebe bwana na saa z'umurekezi kuri uyu wa mbere ubwo yizihizwaga uyu munsi ngarukamwaka w'abasora wizizwaga ku nshuro ya cumi na kane fison felix habineza yarahatubereye ateguye inkuri kurikira hashize igihe ikigo cy'igihugu gishinzwe kwinjiza imisoro n'amahoro rwanda reveni otoriti kivuga ko cyarengeje intego cyari cyihaye mu kwinjiza imisoro n'amahoro kuri uyu wa mbere ngo zizwaga umunsi mukuru w'abasora guverinoma yongeye kugaragaza ko isa n'itanyuzwe n'amafaranga yinjira aturutse mu misoro aha minisitiri w'intebe Anastasi murekezi yasabaga abayobozi b'ikigo gishinzwe kwinjiza imisoro n'amahoro kongera amafaranga ikigo bayobora kinjiza buri mwaka mboneyeho rero uwo mwanya nko gusaba inzego zose bireba n'abanyarwanda bose muri rusange guhagurukira kurwanya twivuye inyuma inyerezwa ry'imisoro mu buryo ubwo aribwo bwose ndabasaba ko ndasaba ko abadatanga imisoro bakomeza gusobanurirwa ibyiza n'ishema byo gusora ereka bazakomeza kwinangira birumvikana bazahanwa hakurikijwe amategeko amafaranga yinjizwa n’icyo kigo aba avuye mu basora batandukanye kuri ubu barenga gato ibihumbi ijana na mirongo itanu na bibiri harimo abasora banini ndetse n’abato kongera amafaranga yinjizwa n'imisoro birasa n'ibizagerwaho n'ubwo abasora bakigaragaza imbogamizi bavuga ko zidakanganye hariho n'ubwo fagitire yatakaraga iki ukazasanga uguye mu bihano ngo ntiwarikiti veye ibeme nta kibazo ariko baha abantu umwanya bayige abatabizi babigishe babagira iruhande ubundi ibeme nta kintu ikibazo ifite abantu gutinya kudasobanukirwa baratinya gusora usanga akenshi banyereza wajya kugura nk'ikintu ugasanga bataguha fagitire ibyo ni ibintu bikomeye ariko uko byari biri mu myaka ibiri ishize uyu munsi kubera inyigisho nyinshi bagenda batanga leta yatangaje ko bitarenze ukwezi kwa cumi izaguriza imashini zizwi nka abm abacuruzi mu rwego e rwo kongera imisoro ndetse hagakomeza umugambi wo guhashya ababa bakinyereza mu mwaka ushize rwanda revenl authority yinjije miliyari igihumbi n'imwe na miliyoni magana atatu mu gihe yari yahize kwinjiza gusa miliyari magana cyenda na mirongo itandatu bivuze ko rwanda reveni otoriti yageze ku mugambi yari yihaye ku kigero cy'ijana na kane n'ibice bitatu ku ijana mu mwaka ushize kandi imisoro yagize uruhare mu ngengo y'imari y'igihugu ku kigero kirengaho gato mirongo itanu na kane ku ijana bivuye kuri mirongo ine n'umunani ku ijana mu mwaka w'ingengo y'imari wari wabubanje ni ukuvuga wa bibiri na cumi na kane bibiri na cumi na gatanu fesiton felix habineza TV. inkuru ya fison felix habineza tuyakira umwanya wa makumyabiri mu kinyarwanda mukomeze mwohereze ubutumwa bwanyu mwifashishije nimero ya watsapu iri kuri sikirini zanyu ndayibasomera ni zeru karindwi umunani rimwe kane gatandatu kane gatatu umunani gatatu ubutumwa bwanyu kanya turaza kugenda tubugarukaho tugume makuru arebana n'umujyi wa kigali ubuyobozi bw'umujyi wa kigali buraburiye bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bagishyigikira imyubakire y'akajagari muri uyu mujyi ko uwo bizagaragaraho azabiryozwa nk'uko amategeko abigena ibi byatangajwe mu gihe hatangizwa agaciro cya kabiri cy'itorero ryamwe umuyobozi w'inzego z'ibanze mu karere ka nyarugenge itorero ririmo kubera mu karere ka rurindo ni mu ntara y'amajyaruguru jisitene kayiranga afite inkuru irambuye iciciro cya kabiri cy'itorero rya bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze mu karere ka nyarugenge kiganjemo abagize zanjye ya z'utugari twose muri aka karere baherutse gutorwa mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka impamvu yo gutoza aba bayobozi ahanini ngo ni ukugira ngo bigishwe indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda gusa kandi ngo ni n’umwanya wo kugira ngo babongerere ubushobozi kugira ngo babashe gusohoza inshingano zabo neza nk'uko bisobanurwa na kayisime nzaramba uyobora akarere ka nyarugenge icya mbere niuko twashaka kugira ngo twongere ubushobozi abayobozi bashya batowe mu nzego z'ibanze muri gashantare ibihumbi bibiri cumi na gatandatu ikindi ni uko abakozi bacu ari ab'akarere ndetse n'ab'imirenge twashaka kugira ngo tubatoze umutima ubafasha kugira ngo bayobore neza ndetse babe n'indashyikirwa mu kazi kabo nubwo haba hakozwe ibishoboka byose ndetse n'igihugu kikemera kwikoramo kugira ngo abayobozi bigishwe ibi ngombwa bivuze ko hari ababisigaho babyigishirijwe urugero ni n'umuyobozi w'akarere ka nyarugenge wemeza ko mubarangije mu cyiciro cya mbere mirongo 9 na gatanu ku ijana gusa ari bo ngo babashije gushyira mu bikorwa ibyo bigiye muri iri torero bivuze ko gatanu ku ijana bo babisize aho babyigishirijwe ntabwo twavuga ngo uko bose batojwe twavuga ko ari wenda dushize mu kigereranyo wenda dushize mu ijanisha ko wenda mirongo icyenda na batanu bahinduka kandi turabibona mu bikorwa bimwe mu bikunze kugaragara ku bayobozi b'inzego z'ibanze badashyira mu bikorwa ibyo bigiye mu itorero ngo ni ugushyigikira akajagari kaba k'imyubakire imyubakire ndetse no mu bucuruzi ibi kandi bikaba ari bimwe mu bibazo umujyi wa kigali wahagurukiye kurwanya wivuye inyuma ashingiye kuri ibi kazahira elegidite umuyobozi w'umujyi wa kigali wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage avuga ko umuyobozi wese bizagaragaraho azabiryozwa nk'uko amategeko abigena akajagari kazamuka ntabwo kazamuka abayobozi batabizi ni ukuvuga ngo n'abayobozi ubu rwose twiyemeje ko uwo bizagaragaraho azajya abibazwa kuko itegeko rirahari ni ukuvuga ngo umuntu utubahiriza inshingano ye nawe aba akwiye kubibazwa kugira ngo ka kajagari koko abari gutorezwa muri iri torero ry'abayobozi b'inzego z'ibanze bo mu karere ka nyarugenge barasaga magana ane mirongo itanu biteganyijwe kw'iri torero bazari maramo iminsi irindwi bigishwa gahunda zitandukanye ahanini zizaba ziganisha ku kwita ku baturage no kubaha serivisi nziza nka bimwe mu byo babatoreye jisitani kayiranga royo tivi mu karere ka rulindo naho umuyani makuru abaturage batuye mu kagari ka nyabikenke mu murenge wa bumbogo hano mu mujyi wa kigali barishimira ko bagejweho umurio w'amashanyarazi mu minsi ishize nibwo abaturage babwiraga fm na TV ko bari bamaze igihe kingana n'umwaka n'igice batabona wa w'amashanyarazi kandi bisabwa byose bari babifite lilian kariza yongeye arabasura adutegura inkuru ikurikira nyuma yaho royo tv na royo fm bagejejeho inkuru y'ibura ry'umuriro rya hato na hato ku baturage batuye mu mudugudu wa gikumba mu kagari ka nyabikenke ho mu murenge wa bumbogo aba baturage bavuga ko bari bafite ikibazo cy'uko batajya bacana nijoro ni ikibazo gikomeye sinzi niba ikigo gishinzwe ku kwita ku by'umuriro kizwi ko turi abaturage b'abanyarwanda uko mbibona ko kimaze igihe hafi umwaka wose dufite umuriro ariko tutawubona mu kiganiro bagiranye na royo tv ndetse na royo fm aba baturage batubwiye ko kugeza ubu bishimira ko nta kibazo cy'umuriro bafite ikibazo cy'umuriro cyarakemutse kubera ko nyuma y'uko royo tv dukoreye ubuvugizi ikibazo cyari kimaze umwaka n'igice baraje baduterekera aho taransifa ariko ntibaduwe umuriro nyuma rero aho mu ubuvugizi mu minsi irindwi yakurikiyeho abahise baduha umuriro ubu ngubu turacana nta kibazo turashima cyane itangazamakuru cyane cyane by'umwihariko royo tivi kuvaho mu dusuriye tubabwira ko dufite ikibazo cy'umuriro kimaze umwaka twarensitaye amazu umuriro uza ukadutwikira ibikoresho amateleviziyo ataka abana batiga mu by'ukuri apule de juru reyagisiyo koregiti yaba ba esi baraza barensitara bahuza umuriro ubuturacana abana bariga bose mwarakoze kubaho mwaratubereye umuvugizi umuriro ukaboneka ubuturacana nta kibazo dufite umuntu agucage telefoni igahita yuzura abafite za ntuza ntizigishya za televiziyo mbese abana baritamba hano ku musozi kubera ko umuriro urimo kuboneka ikibazo kibura ry'umuriro mu mudugudu wa gikumba cyari kimaze hafi umwaka n'igice kidakemuka kandi bigaragara ko ibisabwa byose ngo umuriro ubagereho ku buryo bunoze bihari aha turi ni mu mudugudu wa gikumba mu kagari ka nyabikenke ho mu murenge wa bumbogo aho abaturage bishimira ko babonye umuriro w'amashanyarazi nyuma y'igihe kingana n'umwaka n'igice bataka iki kibazo Liliane kariza royo TV. iliyana kariza urakoze cyane kuri iyo nkuru ndabitsa ko mu kanya ubutumwa bwanyu tuza kubusoma mukubaze mwihereze mwifashishije nimero ya watsapu ariko reka tubanze tugaruke no ku yandi makuru avugwa hano mu rwanda

rwego ngo rwo kwirinda guhuza imirongo n'izindi radiyo zo mu bihugu bihana imbibi nrre nakare karere de bi consore iradukunda hafite inkuru iramboye u rwanda ni igihugu gikomeje kugaragaramo bwiyongere bw'ibitangazamakuru bitandukanye muri ibyo bitangazamakuru harimo n'amaradiyo bisa nk'uko bivugwa na bamwe mu baturage bo muri bimwe mu bice byo mu karere ka rubavu bavuga ko bamangamiwe no kuba kugeza ubu mu duce batuye babasha kumva radiyo y'igihugu gusa nyamara bumva bakeneye no kumva ibivugirwa no ku yandi maradiyo kugira ngo barusheho kujijuka biteza imbere ikibazo gikomeye cyane cy'ubwigunge uzasanga ahantu dutuye mu gihugu gifite itangazamakuru barimo kuvuga ko riteye imbere bifite ibinyamakuru byinshi haba amateleviziyo n'amaradiyo hariko umuturage wo hano mu murenge wa bugesha akaba afite ubushobozi bwo kumva radiyo imwe ariyo radiyo rwanda urumva ni ikibazo gikomeye dufite ubushobozi bwo kumva radiyo imwe ibiganiro tuzi ni bimwe bisanzwe hari ibiganiro wumva wenda iyo watembere ukagera nko mu bandi bakakubwira ibintu bitandukanye ukuvuga ngo bwa mbere urabyumvise kubera ubwo bwiyunguruye nyine bwo kutagira ubushobozi bwo kuba twabona ibinyamakuru bitandukanye tuba dukeneye ibiganiro by'ubwenge bitandukanye kandi n'igihugu cy'u rwanda ko kujya kuribwa usanga ari igihugu giteye imbere mu itangazamakuru ariko kumva ko kumva iriya imwe gusa radiyo rwanda tutumva za rufemu tutumva nka za flash n'andi maradiyo atanga ibiganiro by'ubwenge ku rubyiruko tukaba tutayumvira kumva ko n'ikibazo gikomeye cyane kidushyira mu bwibunge ikibazo cyaba baturage ni ikibazo ikigo ngenzuramo ikorere rura gihuza no kubusanzwe radiyo y'igihugu y'abaturage ndetse n'indi mwe y'igenga arizo kugeza ubu zemerewe gukorera muri aka gace ushinzwe itumanaho muri iki kigo jean baptiste mutabaruka akaba avuga ko kuri ubu radiyo y'igenga yageraga muri aka gace ibyuma byayo byakubiswe n'inkuba ari nayo mpamvu hari kumvikanaiy'igihugu gusa ubu yari radiyo rwanda radiyo kominota yerekana ko nabandi bikorana na radiyo rwanda hamanara dede ikibazo nshingise kuvuga ngo maradiyo akora ikibazo ni umuyoboro wa ferekanse bisaba kuba uhari ubu niyo hariya ntarihari kuko urabona ibintu nkaba ferekanse ferekanse ubundi ni ibintu usanga biri purandasi intanashono rebero ntabwo ari ibintu dukwiye kwikora tweyiniyo iyo tuzi ngo turakoresheje ferekanse ahangaha hari muri piyarisiti kugira ikintu cya kodi nabo Jean jombatisite asobanura ko impamvu izi radiyo arizo zemerewe gusa kumvikana muri aka gace kugeza ubu ari ukugira ngo hubahirizwe gahunda mpuzamahanga yashyizweho mu rwego rwo kwirinda ko hari radiyo yahuza umurongo ivugiraho n'indi usana na none impuguke mu bijyanye n'isakazamajwi zihuza iki kibazo n'ubushobozi muke bwa bimwe mu bitangazamakuru cyane cyane amaradiyo debuy konsore iradukunda reyaritivi tiki ntiki pia sitoki siri mani siti geragura icyo ari cyo irane kipeka bisaga kipeka iradukunda urakoze kuri iyo nkuru nk'uko nakomeza kwibabwira muri aya makuru kandi tugaruka no ku bitekerezo mubimwe kugenda mutwoherereza mwifashishije nimero ya watsapu ubutumwa bwinshi bwagiye buhagera uyu aravuga ati mwiriwe ikibazo cy'ibirayi cyarenze ubushobozi bw'abaturage birakabije inzara imeze nabi mugenzi we wundi ati nibyo koko leta yakagombye kongera imbaraga mu itangazamakuru nk'iyemmanuel biti wo undi undi aragira ati mwiriwe nitwa nyirimana jean claude mbarizwa mu mujyi wa butare akarere ka huye turabakurikiye rwanda reveni otoriti turayikiki cyane mu rwego rwo gukurikirana imisoro kandi numvise bigenda neza bakomeze bashishikariza abacuruzi kwitabira gahunda yo gukoresha ibiyemu kuko bizamura ubukungu bw'igihugu kikarushaho gutera imbere undi ati ati natwe mu dukora ubuvugizi twabuze amazi mu izindiro tumaze ibyumweru bibiri ubutumwa bwawe twabonye undi ati nitwa hakizimana ndikimisagara gutanga imisoro ni ingirakamaro bitewe n'akamaro k'imisoro itangwa ikaba impamvu y'iterambere ry'igihugu abazajya banyereza imisoro bajya bafatirwa ibihano murakoze cyane undi ati imisoro iratwimura aho bukera mugenzi we wundi ati nitwa nshimye emanweri utumwa twayo twabonye undi nawe aragaruka ku birebana n'imisoro ati bagire bagabanye imisoro kuko birakabije ibintu byose ibintu byose byarahenze kubera imisoro inzara igiye kuzatwica n'ubundi butumwa muri kugenda mwohereza mu kanya turaza kugenda tubugarukaho turacyari umwanya w'amakuru arambuye n'amakuru mushobora gukurikira binyuze no kuri wa eshatu akadomo reyivu akadomo rwa mbere yo kugaruka ku makuru yo hanze n'ubundi kugaruka ku bitekerezo bindi muri kugenda mwohereza reka tubanze dufate akaruhuko ko gutumikira badutumye ntimujye kure Kenya University is the premier private university in the region offering courses in health sciences recognized by government regulatory bodies and professional organizations join us today and study the following courses masters in public health Bachelor of public Health environmental science medical laboratory sciences you can also study diploma in medical laboratory science clinical medicine and surgery for more information contact our chigali town campus or Kichukiro Science Center you can also visit our website www.mku.ac.ke aya makuru avugwa hanze y'impaka y'u rwanda tuyahere muri kenya aho mu ruzinduko sekirateri wa leta muri amerika bwana john kelly atangiriye muri afurika kuri uyu wa mbere yahereye muri kenya kuri uyu munsi wa mbere w'uruzinduko bwa na kelly yahuye na perezida paul kanyata nyuma agira n'ibiganiro n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga y'ibihugu bitandatu ni inkuru y'uruhare amakuru byabongereza reyitazi yashyizwe mu kinyarwanda na bogase bushyishe kuri uyu wa mbere keri yahuye na perezida Uhuru Kenyatta nyuma agirana ibiganiro n'abaminisitiri w'ububanyi n'amahanga b'ibihugu bitandatu ibiro ntara makuru byabongereza reyitazi bivuga ko ibi biganiro byibanze ku bibazo by'umutekano muke bikunze guterwa n'umutwe wa alisha ariko kandi banagarutse ku mutekano muke uvugwa muri sudani y'epfo bibisi ivuga ko kuri uyu wa kabiri john keri yerekeza muri nigeria ahavugwa undi mutwe wayogoje ibihugu byo mu burengerazuba bwa afurika ari wo boko haramu leta zunze ubumwe za amerika zigaragaza nk'izihangayikishijwe no kuba imitwe y'iterabwoba igenda ikwirakwira mu bice bitandukanye by'isi imitwe nka alshabab na al alkayida ihora ikubita agatoki ku kandi ko itazahwema kwihimura kuri leta zunze ubumwe za amerika igaba ibitero ahantu hose hari inyungu za amerika naho irahe mu buhorandi kuri ubu mbere hatangira urubanza rwa Ahmad alfaki alamahidi umwe mu gusenya ingoro y'amateka ya tombogutu yo muri mari mu bihumbi bibiri na cumi na kabiri uyu mugabo yemerewe urukiko ko yakoze ibyaha by'intambara abisabira imbabazi kandi avuga ko abyicuza ni inkuru ya BBC mu ijwi rya bogarise bushyishi ahamadi alfakiy almahdi yahoze abarizwa mu mutwe w'intagongwa wa ansaridini ugendera ku muhammedi ya isilamu uyu mutwe w'umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri wayogoje amajyaruguru ya mari inkuru ya BBC ivuga ko uyu mugabo atigeze agora urukiko ubwo yagezwaga imbere y'abacamanza kuko yahise yemera ko ari mu itsinda ryahiritse ingoro y'amateka ya tombogitu ifatwa nk'ikimenyetso gikomeye mu mateka ya mari Ahmad alfaki yagize ati birambabaje rwose kandi ndasaba imbabazi kuba uregwa yemeye uruhare rwe mu iseyanywa ry'ingoro y'amateka ya tumbukutu biratuma urubanza rwe rwihuta nyamara rwayo rwitezweho ko rumara igihe kinini biteganyijwe ko abatangabuhamya bazageza ku bacamanza ibyo biboneye igihe ingoro ya tumbukutu yashyirwaga hasi ahmad alfakiri niwe wa mbere wemereye icyaha mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha icc kandi niwe wa mbere uburanishijwe ku byaha byo gusenya ingoro y'amateka bbc itangaza ko iyi ngoro ya tumbukitu yafatwaga nk'ahantu hatagata kandi hafite icyo havuze mu myemere y'abayisilamu bo muri mari kuva mu kinyenyeri cya cumi na gatatu kugeza mu kinyenyeri cya cumi na karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani iyi ngoro ya tumbukitu yashyizwe ku rutonde rw'imirage ya gakondo mpuzamahanga mu gitabo cy'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe uburezi n'umuco inesikopi mbaga hasewe ishishi turagushimiye kuri ayo makuru yo mahanga badushyiriye mu kinyarwanda ariko mbere yo kubasezererereka tugaruka no ku bundi butumwa mwagiye mwohereza hari umwe bamwe bagiye bagaruka n'ubundi kuri ya nkuru yebana n'umunsi w'abasora wizihijwe kuri uyu wa mbere uyu aravuga ati imisoro rwose ahantu henshi yarazamutse undi ati ntihagabe imfura Faustin nyabiho ni ukuri ibirayi byahenze kurusha inyama minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ni abaturage ku nguzanyo y'ubuhinzi undi ati mwiriwe ibyo imisoro byo birakabije ni benshi bamaze kugenda gucururiza hanze y'igihugu undi nawe ati nibyo koko abanyereza umusoro bakurikiranwa kuko umusoro ukora byinshi by'iterambere ni enoke ni ari kinyeye undi ati mwiriwe nitwa Liliane ni nyamirambo aba bahinzi ntibagerageze kuko ibirayi byabuze ubutumwa ari bwinshi burimo kugenda mwohereza bwose ntabwo dushobora kubugarukaho ubwo tudasomye turakomeza tugende tubucishamo amaso ibitekerezo byayo turaza kugenda tubinyuramo abarimo kugenda batubwira inkuru na bo zivugwa mu duce baherereyemo turaza kugenda tuzireba tuzazikurikirane mbere yo gusohoka muri studio reka mbibutse ingingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho twabwiye ko kuri uyu wa mbere mu rwanda hizihijwe munsi ngarukamwaka wahariwe kuzirikana ku basora guverinoma y'u rwanda ivuga ko itazihanganira na gato buri muntu usora uzirengagiza gusora kandi biri mu nshingano ze naha abaturage batuye mu duce dutandukanye two mu ntara y'uburengerazuba dusanzwe tweramo igihingwa cy'ibirayi baravuga ko bafite impungenge ko bashobora kwibasirwa n'inzara idasanzwe itewe n'umusaruro muke w'ibirayi mu karere ka ruhango majyepfo y'u rwanda bamwe mu bangirijwe imyaka baturiye umuyoboro w'amashanyarazi ruhango kinazi bangirijwe imyaka ubwo bashingwaga bwo hashingwaga amapoto y'amashanyarazi barindwira ko batahawe ingurane mutungo wabo kandi hashize imyaka itatu waba ari we twagiye hanze y'u rwanda muri kenya sekiriteri wa leta muri amerika bwana john kelly yatangira uruzinduko rwe muri afurika aho kuri ubu mbere yagane perezida wa kenya uhuru kenya atahagane akandi n'abandi baminisitiri w'ububanyi n'amahanga w'ibihugu bigera kuri bitandatu ku kibazo cy'umutekano muke ukomeje kuvugwa muri sudani y'epfo irahe mu buhorandi ho kuri wa mbere hatangira urubanza rwa ahmad al abamahidi ni umwe mu bakekwa gusenya inguriyamateka yo mu gace ka tombokutu muri mari hari umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri mumpfishije ko yemereye abacamanza ko yagize uruhare muri ibi byaha kandi akabisabira imbabazi Mu izina rero ry'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba rwfb na rwfb mu bagize uruhare mu gutara no gutunganya amakuru ndabashimira ko mudahwema kubana natwe ndabona hari gukomeza kunogerwa na gahunda za royo tivi mukanya n'ikiganiro hafi aho mu makuru y'imikino atandukanye bagenzi bange jire na fati iri kwizera baraba bahabaye nge mwabanye muri gahunda makuru ndi inosa muvunye ndabaseze gukomeza kugubwa neza